abana na Christian Nzaramba nawe turi kumwe muri Itudiro. Biraduha ko tujya kwinjira muri Gatsibo tugiye dutunguke Ngarama no dutambika twerekeza neza Nyagatare. Ubwiyo Gatsibo kandi uvuga abantu bibuke ko harimo amanota yo guterera naho umusozi wonyine dufite muri etape ya mbere. Mu byukuri nuko ari kugira ngo abantu tubabwire ko u Rwanda rw'imisozi igihumbi ariko si umusozi gusa kugira ngo nibura hano kuko bijyana n'umuterankunga wafashe jezi yo kuzamuka aho kugira ngo bibe nka byandi twabonye muri za prologue bayitera hejuru igafata uyisamye kare. Ahangaye icyo bisobanuye nuko igare umukinnyi uri buze kuzamuka ku ngabo basi aze kwambara wa mwenda bavuga ngo yazamutse yawukoreye kuko iyi etape ya mbere ifitemo sprint ebyiri hanyuma rero n'uwo musozi wo guterera mu kanya turaza gusobanura kuri sprint z'uyu mwaka kuko 2026 Tour du Rwanda ifite umwihariko na bonus abakinnyi bazabona bitewe n'imiterere y'uburyo etape z'uyu mwaka zateguwe. Navugaga ko rero abakinnyi b'abanyafrika 45 aribo tuzabona muri Tour du Rwanda nibo bahari. Bisobanuye ko peloton niburiza ifite 54% y'abanyafrika. Ubwo bisobanuye ko abanyafrika nibo biganje muri Tour du Rwanda ya 2026 kuko urebye amakinnyi baturuka ku mugabane w'Uburayi ni 28, abaturuka muri Amerika ni 9, hanyuma Asia na Oceania ni abakinnyi 8. Tour du Rwanda ya 2026 undi mwihariko yihariye kuri iyi nshuro nuko nibura mu bakinnyi batangiye 84 batangira rukomo dufitemo abakinnyi 9 baje bambaye idarapo ry'igihugu bitwaye neza kurusha abandi muri shampiyona ziwabo. Harimo n'abanyarwanda dufitemo abakinnyi b'abanyarwanda nka Nkundabera uyu nguyu niwe wegukanye shampiyona y'u Rwanda mu muhanda muri hano inyuma gatoya Rwamagana niwe wegukanye etape niwe wegukanye shampiyona y'u Rwanda ariko muri road race mu muhanda. Hanyuma kandi undi munyarwanda ni niyo nkuru we wegukanye waho umuntu asiganwa n'ibihe ku giti cye ITT ariko muri bari munsi y'imyaka 23. Hanyuma undi munyarwanda ni Nsengiyumva Shem nawe wegukanye ITT cyangwa se umuntu yirukanga mu muhanda asiganwa n'ibihe. Abo nibo banyarwanda batatu dufite. Mu bandi bakinnyi rero baje ari abashampiyo guturuka mu bihugu byabo harimo umunyafrika y'Epfo witwa Erasmus uyu nawe yegukanye ITT bakinnyi bari munsi y'imyaka 23. Harimo Miro n'umunya-Uganda yegukanye ITT mu ba junior. Hanyuma hari umunya Eritrea wegukanye shampiyona y'igihugu cya Eritrea mu gusiganwa mu muhanda yitwa Araya Zerey. Hanyuma kandi harimo